Uyu munsi ngiye kubatekera amakaroni, ngiye kubereka uburyo njye ntekamo amakaroni cyangwa se uburyo namwe mwayatekamo mubaye mubishaka. Njyewe uburyo andyohera uko aba ameze nuko mba nayatetse. So this is Yvonne Mugabo. The point is that amakaroni ngiye guteka aracyari mu modoka sinayazanye. Amakaroni ngiye guteka nayibagiriwe mu modoka. So guys, amakaroni ngiye kubatekera ni buno bwoko. Ubwoko muri kubona ntege nyuma. Blessing hereza neta ni yogurt. Aya niyo makaroni ngiye kubatekera. Let me show you a little bit. Reka mbereke uburyo nabikoze. Negere hafi y'amashyiga cyangwa se zuminge. Nabanje gutogosa amazi guys. Amakaroni ngiye guteka nayange kuko nababwiye Imana ifashe mwe muri kubireba ko nabanje kuzuminga. Oh, amakaroni ngiye guteka nayange. Buno bwoko. Say hi to nyina kandi ndi hano. Kumva uri seri. Nene say no. Ara. You said this. Niba muri kubireba simbizi. Gusa nkuko mbabwiye nabanje gushyushya amazi. Yeah. Kubera ko turi benshi in the family. Kuma nateka dutatu ni nubwa mbere nyatetse ntabwo nzi ko abantu bari buyakunde nsanzwe nteka ubundi bwoko ubu nibwo nateka buno bwoko guys mugerageza kureka gusakuza ndi gufata video yes ni gutya bimeze murabona ko meze kwerekera amazi nkuko nababwiye nabaje gutogosa amazi ndagenda kubereka ibice n'ibice bice birungo ndi bushyiremo but right now ni step tugeze. Hey guys, ndakoresha izi pavuro uko ari eshatu kuko nshakamo aya mabara mu biryo byanjye. Ndakoresha udutunguru tw'amababi, puwaro, ndakoresha puwaro. Spaghetti natetse cyangwa se makaroni bitewe n'uko ubivuga zishya vuba cyane cyane zishya vuba pe ntabwo ari ibintu byafata n'isaha kubiteka. Iyo ushaka utogosa uri guteka n'ibirungo kwabyo ni ibintu bishya vuba cyane ariko cyane ahubwo bikanyibutsa kera tugituye mu byaro aho twajyaga gutashya inkwi tugateka tugahisha twikoreye inkwi twagiye gutashya mu biti cyangwa se abantu bacana ku makara ese nabo byashya vuba vuba simbizi bati njyewe mvuga nyine experience yaho ndi bishya vuba cyane nubwo ntabwo bitinda ahubwo guys bisaba injyana kuri story ukuntu twajyaga gutashya. Ninde muntu waba warigeze ajya gutashya uzabona iyi video waba warigeze ajya gutashya yagerayo bakabafata mwagembwa itariki y'abantu. Blessing uri gusakuza kandi ufata video. Ninde muntu waba warigeze ajya gutashya mu itariki y'abandi yagera bakabafata. Ninde uwo muntu? Niba byarakubayeho wibuke ukuntu byari bimeze cyangwa se niba warigeze uba ahantu mutashye niba warigeze uba ahantu batashye bajya gushaka inkwi ubwo gutashya ni ukujya gusenya
mu bantu bavuga ikindi kinyarwanda njye numva ngo kujya gusenya njyewe rero ukuntu byari byifashe twebwe twatahirizaga mu bitaro by'abandi birumvikana kuko twebwe twari impunzi mu rwanda ntabwo twagiraga gitari ntabwo twagiraga imirima yacu ku buryo wajya mu murima wanyu ukajya gushakayo inkwi so twebwe twari impunzi mu rwanda twatahirizaga mu bitaro by'abandi abantu bari bafite ibitari bari bararenganye abantu bari bafite ibitari mwari mwararenganye kabisa usibye n'abana bato n'ababyeyi baratashyaga n'abasore baratashyaga abasore bakiri batoya baratashyaga nubwo mu nkambi baduhaga inkwi ariko ntibyakoraga kuko tutashya kuko ntabwo zaturangizaga ntabwo zatugezaga igihe bazaduhereza izindi rero reka ibintu byo kujya gutashya mu cyayi byaduke icyo gihe nari mfite nk'imyaka 2004 we gusa nka 2005 2004 ibintu byo gutashya mu cyayi biraza abantu bagiye gutashya mu cyayi muri rwasama niko hitwa hariya niho hitwa muri rwasama ya ni muri rwasama hari umwagiye gutashya mu cyayi muri rwasama mwaturutse igicumbi aho muri mwubaho kariya gasozi kaho gayizi kari kavunnye hari igihe watashaga inkundi muntu yazigira akazifata n'izo akazifata noneho mvuga ikintu cyantangaje ngiye nkigera mu cyayi ntabwo nahise ko habayo biriya bintu byitwa biriya bintu bimeze nk'inzoka sibo byitwa nk'uko ndi kubyibagirwa buriya si kuri gusakuza noneho biriya bintu byitwa nk'inzoka narakibonye nari mpfuye ninde wibuka ukuntu biriya biti iby'intuza by'ibyayi bikatana kiriya giti cy'icyayi kiragukata neza neza ukumva no mu bugingo kigezemo kiriya giti kirababaza gayizi kirababaza ubwo rero umunsi umwe njya gutashya ngeze mu nzira abandi baransiga mu gutaha bansiga ntazi inzira neza nayo ndi mushyashya bansiga nakomeretse bansiga hagati mu musozi yesu we naricaye ndarira ndarira ndihanagura ndarira ndihanagura ngeze aho mfata umwanzuro wo gufata inzira ndataha noneho ni ugutaha ugenda uwe na umubaza wandangira inzira igera ku nkambi iturutse hano cyangwa se wandangira inzira igenda ikageyo cyangwa se wandangira inzira igera kubera ko abenshi bahingukaga ikageyo ariko hari n'abahingukaga ku ruyaga byaterwa n'uko iyo nzira byaterwa n'aho iwanyu hari haherereye ariko abenshi bahingukaga ikageyo rero ni twebwe iwacu hari hafi y'ikageyo ni ukubariza ngo wandangira inzira igana ikageyo noneho nk'abazigana ikageyo bakayindangira ndi mu nzira igana ku ruyaga ariyo nageze noneho ko nari umwana nta no gutekereza ntekereza mvuge ngo noneho ko igana ku ruyaga kandi ku ruyaga n'ikageyo hose mpazi ntacyo ningera ku ruyaga ndakomeza njye mu rugo ahubwo noneho gasubira inyuma nkajya gushaka igana ikageyo umva nageze mu rugo mu gicuku abo twajyanye bansizeyo bageze mu rugo banariye banatetse banaryamye nageze mu rugo nka saa mbiri n'igice z'ijoro iwacu bamaze guhaha mu kubatangira kutangira kunshakashaka kandi niba nari mfite imyaka myinshi icyo gihe ntabwo nari mfite n'imyaka igera ku icumi urumva none abana bageze muri iyo myaka batuye ahangaha ntibazi ko gutasha ndetse nsakuza ndufata videwo wa mukobwa we abana bafite iyo myaka batuye muri iki gihugu ntibazi ko gutasha n'iki ntibazi ko kujya guca inkwi n'iki ntibazi ko gusenya n'iki babona barye kabisa rero ntabwo nibaza ko umuntu waba ajya gusenya cyangwa se gushaka inkwi n'umuntu waba ajya kugura amakara n'umuntu waba ateka nko kuri bidutekaho cyangwa se n'umuntu waba ateka kuri gaze bahishyiriza icyarimwe ntibishoboka inzara yaraturiye inzara yo kubura inkwi mu nkambi dufite ibintu byinshi byaturishyaga inzara gaze ntimumbaye indinge biriya byana bibiri kuri aya meza ntibimbaye indinge mu myumvire mu nkambi twarirwaga n'inzara twaterwaga n'inzara n'ibintu byinshi bitandukanye
hari igihe mwabonaga ibiryo mukazibura, hari igihe mwabonaga inkwi ibiryo mukabibura. So rero taha saa sita usubire ku ishuri, nugera mu rugo usange iwanyu nibwo bari guterekaho ibishyimbo, bino bishyimbo by'ibyumye bitari byanatogota. Kandi saa munani ugomba gusubira ku ishuri, kandi umuriro ari ntawo, inkwi ziri kwaka hafi ya ntawo. Uricara ukareba mu kirere ikizungura kikagufata. Bebe wesingi mu cyumba cyanjye, mugende mu cyumba cyanjye, mwirukanke na nkene kubumva hano muri gusakuza, kandi mukaba ndi gufata videwo. Nawe bebe go, uricara ukabira icyuya, ukareba hejuru ukareba hasi bikagucika, ukibaza uti se noneho uyu munsi burira. Ndabizi abantu twabanye gutari agasozi, ndabizi abantu benshi twabanye gutari agasozi, nta muntu byaba bitarabayeho, byaba bitarakubayeho, waba utaravutse hariya, ariko abenshi byatubayeho. Guys, inzara ya saa sita utashye ku ishuri, uri busubire ku ishuri, ugasanga iwanyu hakinze ntaba ariyo, cyangwa ugasanga iwanyu bateretseho aribwo bitari byanafata n'umuriro, kandi noneho batetse ibyumye, batetse ibishyimbo byumye. Niyo nzara ya mbere yaryanaga. Niba no gusanga hakinze, usanga hakinze uhitaga wimusha ko nyine nta muntu afite wo kuririraga, wikozaga mu gikoni ukakireba kikakureba, ugasohoka ukagenda. Wagira amahirwe waba ufite nk'abaturanyi beza, nabo baba babibona ko watashye n'ababyeyi bahari bakaba bakugabura, ariko nabo nta kintu babaga bafite. Rero inzara yo gutaha ugasanga iwanyu batariyo, niyo nzara nakubwira ngo iraryana. Ibintu by'ibanze ndi bukoreshe mbyegereze hafi yanjye, ibintu by'ibanze ndi bukoreshe mbyegereze hafi yanjye, kandi ibintu by'ibanze ndi bukoreshe. Nibi ibintu by'ibanze rero muri ibi ni amavuta, nkuko ubushize nababwiye ngiye nteka olive oil, niyo mavuta nteka, urabona ko yenda gushyira, kandi n'ubundi siyo ya mbere ntetse. Nyuma yo gushyiraho amavuta ikintu uhora mpita nshyiramo ibitunguru, puwaro, nyuma yo gukoresha puwaro mpita nshyiramo pavuro. Pavuro zanjye z'amabara atandukanye nk'uko muzibona, yari umutuku, oranje n'umuhondo. Ubundi nkazigaragura iminota mike, kino bakita gutemye bantu bakita indosho. Indosho ikimana iyo bitewe n'aho uherereye. Maze gushyiramo pavuro, ibitunguru, ikintu nkurikizaho ni uturungo dutandukanye, ni ubwoko bw'ibirungo butandukanye. Niba muri kurasi ubwoko bw'ibirungo bwinshi, ndakoresha bikeya bishoboka, ntabwo ndi bukoreshe byinshi cyane, kuko n'ubundi ibirungo byinshi nabyo ntabwo ari byiza mu biryo. Ya ndumva ari wenda n'umunyu. Iki kirungo rero ku bantu batakizi njye cyankoreye umuti, iki kirungo ku bantu batakizi cyankoreye umuti, nureba neza kiriho ibishyimbo, kiriho seafood zandi barya ibintu byo mu mazi byinshi, kiriho
mbese wagiteka mu bwoko bwinshi, kiriho n'inyama. Iki kirungo hariho icy'umuhondo gutya, hakabaho n'icya no iki ni oranje sinki, hariho icya oranje, hariho icy'umuhondo, hariho n'icy'umutuku, biterwa n'ibara ushaka ku buryo ibyo bizajya bisa. Ngewe ngiteka mu biryo byose, ubwoko bw'ibiryo bwose ngewe ngitekamo. Nawe rero ushaka akarungo keza gatuma ibiryo bihindura, no mu muceri wagatekamo, no mu muceri ngewe ngitekamo. Ok, ndakoresha kino. Ushyiremo magi, cube magi, cube magi, ndakeka mwese muyizi. Ndashyiramo tune, kubera ko I think ko nta n'umunyu ndi bushyiremo, kuko ziyo zigira umunyu nazo. So ndakoresha na cube magi, nkoreshe black pepper. Black pepper ni yo ngiye ndi bukoreshe, kubera ko nkunda impumuro yayo, nkunda no kwisa mu biryo. So ubwo ngiye ndi kubereka ibyo ndi bukoreshe uyu munsi, ni gutya iba imeze. So iyo ugize gutya irisya. Hari abantu batazi uburyo ikoreshwa, hari amagaze umuntu arambwira ngo mbese bayifundura gute, kuko ajya abona abantu bayikoresha bayifundura gute, kandi yari yaguze yayo ndetse abese kuyibeta biranga nyine. Rero iyi ngiyi y'iburende niyo nkunda, kuko ntabwo nzi mba nzi ngo uriya wayibese yagiye yongeramo ibiti. Rero urakaraga, kuko iba uri gukaraga ibyo gushyiramo nyine black pepper, ibiri kugenda igwamo. Noneho wowe ushyiramo iyo ushaka uko ingana, ukongera ugapfundikira. Ok, ibirungo byanjye bimeze gutya. Aya makaroni ushaka wayateka mu nk'inyama ziriya zibese, inyama zisanzwe zitabese, inyama ziriya zibumbabumbye. Ntabwo wayateka mu bintu byose ushaka, wayateka wayavangamo n'ikintu cyose ushaka, ariko ngewe umunsi nashatse kubuteka gutya, kuko ndi kurangiza umwaka, ndi gusoza umwaka. Ndi gusoza umwaka ntarahinga n'ibintu bishyashya, ntababeshye nk'uko nababwiye, amakaroni ameze kuriya ni bwo bwa mbere nayateka. Ubwo ngiye nsanzwe nteka aya ngaya ameze gutya, nsanzwe nteka aya ngaya ameze gutya. Aya meza gutya niyo makaroni abana banjye barya cyane, niyo nanjye ndya cyane, niyo nsanzwe nteka. Aya ngaya ni ubwa mbere nyateka, andi nsanzwe nteka ni aya ngaya simpa yigoronzoye ukuntu, nayo njye nyateka abana banjye barayarya. Ariko aya yandi nakoze magari ukuntu, ni ubwa mbere ngiye kuyateka. Ariko nibaza ko amakaroni yose ari bimwe, usibye ko ari uguhindura byasiturusi, guhindurira abana kugira ngo abana barebe ko hari ibyo barya. Kuko abana bo muri Amerika guys banze ibiryo burundu. Ikindi ni sosomate, nk'uko murabizi ko amakaroni sosomate niyo iyagira kugira ngo agabanye uriya mweru. Sosomate iri mu bintu bitabura mu gihe watetse amakaroni. Ntabwo nashatse gukoresha inyanya, ibiki n'ibiki, nashatse kubikora gutya kuko numvaga aribyo bishobora kuza kunkorera umuti. So rero nyuma ya sosomate ushaka guhita ushyiraho amakaroni yawe, kubera ko n'ubundi se n'ubundi biba biri butindane ku mashyiga sosomate yashyitse. Ok, so rero nyuma ya sosomate ndahita nshyiramo amakaroni yanjye. Ndakoresha kano kantu kugira ngo ntaza kuyamena hasi cyangwa akajyamo amazi, bambe umusosi akajyamo amazi, kandi nshaka amakaroni gusa. Kandi amakaroni kuyamemena nabwo ntabwo biba byoroshye. Rero ndagerageza ikintu cyayafata
kikayakuramo, amazi agasigara ukwayo, nkitwarira amakaroni gusa. Hari iyindi nkuru nibutse ntababwiye. Twigeze kujya gutashya rero, mwa bakobwa mwe n'ababyeyi n'abagabo n'abakungu muri hano, twigeze gutashya kujya gutashya njye na bagenzi banjye bo muri karitsiye. Tugeze mu nzira twiba ibigori, ntabwo ari ibigori nyabigori, na nubwo kano busi twibye ibigori gusa, ubwo twibye n'ibijumba. Ntabwo ari ibigori nyabigori nyabigori, ahubwo twarabiciye turya imisigati, tukajya tubivuna bitari byera tukabirambika hasi tukarya imisigati, tugasukura ibijumba tugahekenya. Ntabwo bwari ubwa mbere twari tubikoze, nta nubwo bwari urwa kabiri, ariko uwo munsi umugabo yaraje aradufata w'umuturage nyirabyo, aradufata atujyana iwe, adukingirana iwe mu nzu. Aratubwira ati ngiyi telefone muhamagara ababyeyi banyu mubabwire baze banyishyure, kandi hafi ya twese ababyeyi bacu ewe abari bafite telefone muri uriya mwaka bari hafi ya ntawe. Ikindi kandi nta nubwo guhinduka guhindutse ijambo kubwira umubyeyi wawe ngo nacukuye ibijumba by'abandi cyangwa naciriye ibigori by'abandi hasi none bamfashe. Ndakubwiza ukuri, ntabwo ryari ijambo wapfa kubwira umubyeyi wawe. Umubyeyi umugabo yaradufashe aradufata aratujyana, tujyana iwe, atugejeje iwe aratwicaza. Umubyeyi mwiza pe, umugabo w'umubyeyi mwiza pe, aranateka aratugaburira kuko yanga kuturekura. Urabizi abana ukuntu tuba dufite ibinyoma, ukaba utasara n'ikinyoma runaka uti yewe uti njyewe uti njyewe mama nabimenye aranyica, ahubwo mbabarira ngende, cyangwa se uti njyewe reka nzabe ari njye utaha njye kubwira ababyeyi kubera ko ntabwo bari bumenye n'undi aho badusanga, ahubwo njyewe reka ngende ningera imbere ndaza kuzana ababyeyi bose bagaruke mbarangire naho abana baherereye baze, kuko n'ubundi nubwo twabarangira ntabwo bari bupfa kumenya aho turi. Ubwo rero ndangije barandekura barenge utaha, ngeze mu rugo ndituriza nanga kubivuga ntinye kubivuga, kubwira umubyeyi wawe uti twagiye tugeze mu nzira tugiye kuvoma ntitwavoma, cyangwa se tugiye tutashya ntitwatashya, ahubwo ducukura umurima w'abandi. Umuntu wapfa kubivuga ntago muzi, umuntu wapfa kubibwira umubyeyi wakumbwira ati nakoze bino byari bimeze gutya, uwo muntu ntago muzi kabisa. Niba uhari manika agatoki, naragenda tuza ndaceceka. Kandi banyizeye bagenzi banjye basaba imbabazi baravuga ngo barenge utaha, ariko ngezeyo ndishashakira mbaza ngo byagenze gute sasa. Rero byageze kubira ko byatangiye kuba byiza, byatangiye gusa neza, nzaza nkwereke ni gutya bisa. Ndeka nzaza nza kuryoherwa namwe muryoherwe ku maso, uzasubire muri videwo z'ubutaha. Gusa yewe nkira ngaho nyine natinye kubivuga, nageze aho barahamagara kuri telefone ahamagara undi mubyeyi w'umuturanyi, umubyeyi w'umuturanyi wari uza kubibwira mama, ageze mu rugo asanga ndahari bambaje ndabihakana, mbonye ko nubu ntacyo biruza gutanga birangira mbyemeye, icyo gihe twarakubiswe n'izindi z'akabwana. Sawa rero mwakoze kubana nanjye, mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane, ciao ciao, bye bye.